abo bakobwa uko ari batatu bose aryamana nabo noneho niyo bagiye hanze abajyanana none uzi the sad part they all know uri kumva they all know ko kid bose abaryo uko ari batatu they are okay with it barabyakiriye Elsa is okay like Elsa yabaye so submissive kuri kid hahandi she's okay kuba bizi ko bari abakobwa babiri arabarya kandi bose turagendana that man is a monster iyi misi Rwanda ikwiriye guhagarara byibura nk'igihe cy'imyaka itanu namwe banyiri macano muravugwa birahwihwiswa ko kugira ngo mwemere kubaha platform biyamamarizaho namwe bagomba kugira icyo babaha wenda tugiye mu rwego rw'igihugu cyacu birangiza iki ku gihugu kuba noneho biri byavuye mu gihugu mo imbere bikaba international yes bakunze ba 3D TV reka mbasuze kandi mbifurije kugubwa neza maze nange nitwa Emmy Nyawe nizereka Imana ikomeje kubarinda ndetse no kubareba icyoroshye ikabitaho turi mu mpera za weekend turi no mu mpera z'ukwezi kwa kane ariko ndabibutsa ko tukiri mu minsi ijana yo kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi 1994 rero dukomeze kwibuka twiyubaka yes rero murabizi muri no minsi hari saga nyinshi ariko cyane cyane yerekeranye na Miss Rwanda nabonye no ku binyamakuru mpuzamahanga France ku kinyamakuru cy'abafaransa ni inkuru yabaye kimoma abandi bakavuga ngo irushanwa rya Miss Rwanda cyangwa se abategura Miss Rwanda bashebeje igihugu ndetse n'abanyarwanda kazi muri rusange ari n'ama audio menshi agiye atandukanye ari masoka acicikana ku mbuga nkoranyambaga agaragaza uburyo aba bamwe mu bakobwa bari barabaye ingwate niyo mpamvu rero nabashije gutumira uyu mugabo cyangwa se uyu mupapa bamwita Rwema mumaze kumumenyera mu gusesengura ku binyamakuru byinshi bigiye bitandukanye cyane cyane hano mu Rwanda reka ngo hikaze urakoze cyane Emmy umeze neza yego umeze neza weekend imeze tujye kwitangira umeze ute mfite akazi kenshi ntabwo weekend ntabwo nzamenya ko yabaye ntabwo nzamenya ko yabayeho Rwema abantu benshi urabizi ko umaze kugira abafana kubera ubusesenguzi bwawe ya nabanje kugira abafana banyanga benshi kura feri maze iminsi trending ya uwihoreye Jean Bosco ndimbati abantu rero bati wanga ndimbati iki byose byo nsesengwe none ngewe nta ruhande na rumwe mbugamiye we aba urwo mukobwa yateye inda cyangwa se we ubwe kuko nta wundi ndimbati tuzabona niyo twamubona ntabwo azakina nk'ukuriya yadukiniraga rero ngewe ngerageza kuba hagati nkavuga ibintu ntaryiminwa cyo ni cyambere cya kabiri nta maranga mutima na make nshizemo havuga ibintu uko bimeze yego nuko bigukwiriye kumera nuko byagenze n'icyo amategeko ateganya yego nuko rero icyo gihe kuko navugaga ibintu bikakaye abantu bo babifashe nk'ibisanzwe nagize abanzi benshi muri icyo gihe ariko ejo nashyize akadomo ku iherezo rya trend ya ndimbati nk'uko ari nange wari waritangije hari n'umumama ukomeye cyane w'icyubahiro wanyifatiye mu gahanga rwose anagerageza no kuvuga yuko Fridaus ari we munyacyaha ko ari we ubwo yujuje imyaka bintu nk'ibyo ndagaruka ndongera ndabishimangira neza none birangiye hagiye akadomo akadomo kagiyeho nakahe ndimbati ntaje gukemura ikibazo cyo gutegura urubanza rwe kuko rutoroshye niwe warwiyiciye ingingo zose zimurengera azitesha agaciro bitewe n'inama mbi yagiriwe n'abantu batandukanye harimo n'abanyamategeko ndimbati guhera ku munsi yiyemereraga icyaha ari kumwe na Fridaus wari ugiye gukuramo inda yagombaga kuguma muri iriya position ahantu hose akahaguma yemera icyaha
ageze muri ribu yagombaga kwemera icyaha mu bushinjacyaha akemera icyaha bityo bakamuburanisha uyu munsi tukaba tuzi icyakatiwe aho kugenda uragiye kumara imyaka byiburishye tuzongera kumva ibye muri 2025 hafa tuzaba twumva ibiki none uhazaba yagiye kuburana n'ubushinjacyaha umurega mu cyo bita affaire au fond mu mizi y'urubanza bamurega none bamukurikiranyeho ubu noneho hagiye gukurikiraho ikurikirana cyaha mbere byari igenza cyaha sibyo bagenzaga icyaha bamukekaho ubu hagiye gukurikiraho ikurikirana cyaha mu mizi ubushinjacyaha rero buzaregera urukiko mu gihe gikwiriye giteganyijwe n'amategeko baregera ndimbati byaha bibiri cyangwa bitatu cyangwa bine bitanu bizaterwa na kalifikasiyo y'ibindi bizagerwaho mu iperereza dosiye bashyikiriza urukiko narwo rukurikije uko imanza zagiye ziza mu bitabo byarwo bagere ku munsi rero bashyireho basange bigeze muri 2024 cyangwa na gatanu agize amahirwe byaza muri 2023 kuko imanza nshinja byaha zihabwa priorite kurusha imanza zisanzwe yes ni Rwema rero yarari kubisobanura turi ahantu imvura imiragwa abantu baraza kwihanganira utwo tuntu twimvura Rwema reka twinjire kuri no case ejo first lady cyangwa se nyakubahwa madame Jeannette Kagame yasuye cyangwa se yegeranyije abakobwa bose babaye miss kugira ngo abihanganishe babagire inama ndetse ari kubereka ko aribo bakwiye kurwanira uburenganzira bwabo kandi kare nabo bagomba kugena ibyo bazaba byo kwanza wumva iyi case ko uwitwa Press Kid yahohoteraga bano bakobwa cyangwa se hari abakobwa bahohotewe wenda mbere yuko tugira ibintu byinshi turi buvugeho reka mbanze nkumvisha ino audio wenda n'abantu bayumve ne wenda wena nayo ikumvishijeho mbere n'abantu bayumve abari nayo duheraho wenda unaye introducinga wenda uvuga nkuko wowe ubwawe ubitekerezaho let me tell you sibyo nge byose mana we umva so like Elsa koko akunda Kid but Kid ntagakunda Elsa nta narimwe Kid ngo yari ya claiming Elsa ngavuge ngo this is my girl ni yagiye kurya abo bana bandi arababwira ngo Elsa ni unyikururaho nyine like ntagajya mwemera habe na gatoya kandi Elsa aramukunda so rero Kid arya Elsa he sleeps with Megan he sleeps with Liliane bo abo bakobwa uko ari batatu bose aryamana nabo noneho niyo bagiye hanze abajyanana none uzi the sad part they all know uri kumva they all know ko Kid bose abaryo uko ari batatu they are okay with it barabyakiriye Elsa is okay like Elsa yabaye so submissive kuri Kid hahandi she's okay kuba bizi ko bari abakobwa babiri arabarya kandi bose turagendana ariko Kid yishimye uri kumva the level of mental sinzi ukuntu nayita umva ibya Kid ni byinshi oya ahubwo hari ibyo bashaka kumbwangira ubwabo kubyumva umva that is too much information ariko still ndi bubyumve ngiye nkundi nkuru biteye ubwoba ndi bubyumve ubu ngumbwiye umuntu ni byose banze unshakire proof neza ibindi byo biteye ubwoba ibindi byo biteye ubwoba that man is a monster he's a monster ibaze mana we umva he sold girls mbega ni byinshi ariko ibya Elsa byo umva Kid nta na rimwe yari yicana agavuge ngo ngiyewe nkundana na Elsa ngo bimuve mu kanwa no it's Elsa akunda Kid aryamana na Megan aryamana na Liliane aryamana n'umukobwa witwa Hope nandwo ngiye muzu wari we Hope ni urimo kubivuga urumva Hope niwe urimo gutanga amakuru yose yes uyu numwe mu bakobwa bari mu ba miss b'uyu mwaka ndetse ari numwe mu bakobwa bahawe amakamba muri uyu mwaka wa 2022 arimo uri kumva ko akantu ko kandi biri kugenda bijya hanze Rwema ucyumva iyi nkuru ko muri Miss Rwanda cyangwa se mu bategura irushanwa rya Miss Rwanda habamo ruswa ishingiye ku gitsina wabyakiriye gute nka Rwema ni ibintu biteye isoni
ni ibintu bibabaje ku gihugu cyacu nk'u Rwanda kubera ko byavuzwe kera biravugwa ariko nyuma y'igihe kirekire hatangiye gufatwa ingamba zikomeye bitewe nuko hari abana batangiye kwirwanaho nkitangira ndagira ngo nshimire uriya mwana w'umukobwa witwa Muheto biriya bintu yakoze nubwo bitemewe n'amategeko ntabwo byemewe n'amategeko gufata umuntu amajwi n'amashusho rwihishwa atabizi atanabiguhereye uburenganzira kiriya kintu bazagongana nacyo keretse in case Muheto yaba yara hawe uburenganzira bwo gufata ari amajwi yafashe kid baganira mwijoro mu modoka ari babiri nkumbazaho bari bavuye naho bajyaga ariko byose birimo biraganisha kuri cyacyaha cya ruswa ntabwo ari uguhohotera bishingiye ku gitsina ihoterwa rishingiye ku gitsina ni bari yabandi twumvise nona iyo abantu bari mu nshingano zawe ugahora ubashakaho ibintu bikorwa byishimisha mubiri ubakangisha ko wenda hari ikintu kizaba cyangwa kitazaba mu burenganzira bwabo bari bemerewe icyo gihe rwose byitwa ihohoterwa kandi hari itegeko hano mu Rwanda hari amategeko ntekereza abiri byibura zakoreshwa kuri uyu musore wiyiciye izina n'ubuzima bwe bwari imbere bwiza akajya mu bikorwa nk'ibi ngibi muri make hari itegeko ryasohotse muri 2018 mu kwezi kwa gatanu ngira ngo ryerekeye kurwanya ruswa sibyo mu bikorwa yakoze rero muri 12 cyangwa nabingahe byerekana icyaha cya ruswa harimo ibintu byo gusaba ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina ni bikorwa bihanwa n'amategeko igihano kiremereye cyane imyaka mikeya byibura yaba 5 ariko siyo izaba applied kuri we kuko yari umuyobozi wa kiriya kigo gitegura Miss Rwanda umuyobozi ntabwo ahanwa nk'abantu basanzwe oya hanyuma ndagira ngo mbanze mbwire abantu baba kuri iyi mihanda bakora ibintu bazi ko ari ibintu bisanzwe hari ubwoko bune bw'ibyaha sibyo icya mbere hari ibyo bita amakosa ibyo twakwita amakosa ni nka bino byaha bibera mu muhanda yagonze aravio yeferuje agize gute biriya byose ibintu byose bihanishwa contravention babyita amakosa sibyo habaho rero ibyaha bito cyangwa byoroheje ni igihe igihano cy'igifungo kidashobora cyateganyijwe n'umunyamategeko kidashobora kugera ku mezi 6 uretse gato uretse mpo tubanze dushyire muri kategori twumve aho Prince Kid ari sibyo iyo ibintu bidahanishwa ibyakozwe igihano kitageze ku mezi 6 byitwa ko ari ibyaha bitoya bikitwa ko bikomeye iyo bihanishwa kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka 5 ibyo byitwa ibyaha bimeze gute nari nabivuze nari nzi ko ukurikiye ibyaha bikomeye hakaza ibyaha by'ubugome bihanishwa hejuru y'imyaka 5 kuzamura kugeza kuri burundu ni icyaha cy'ubugome yes kandi ntabwo gisaza sibyo icyaha cya ruswa ntabwo gisaza muri iryo tegeko rero narimaze kukubwira
hari amagambo abiri abantu bakwiriye kumenya ruswa yo barayizi wenda ntibazi icyo igisobanuro kiyigize ni igikorwa icyari cyo cyose gikorewe mu nzego za leta sibyo cyangwa izabikorera cyangwa se societe civile n'imiryango mpuzamahanga ishaka gukorera mu Rwanda cyangwa ihakorera igikorwa cyose gikorewe aho ngaho kigamije gusaba urumva kwakira cyangwa gutanga indonke indonke ubwo n'irindi jambo rya kabiri nza gusobanura mu kanya mu buryo bunyuranyije n'amategeko hagamijwe kwigwizaho umutungo udashobora gusobanura inkomoko yawo cyangwa se gukora ishimisha mubiri aribyo Prince Kid bimugwaho gukoresha ishimisha mubiri kugira ngo hakorwe umurimo cyangwa igikorwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko byaba bikozwe na nyirubwite cyangwa binyujije no ku wundi muntu bigakatiriya hirya bikagaruka bikazamugwaho hanyuma ruswa ikaba irangwa na bya bintu maze kukubwira harimo rero kubimureba gusaba gusezeranya cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina indonke rero yo ikabiki indonke ni ikintu cyose gisabwe gitanzwe cyangwa cyakiriwe cyangwa igisezeranijwe kugira ngo mu buryo bunyuranyije n'amategeko hakorwe cyangwa hatagira ikintu gikorwa ruswa rero ibigamije ibintu bibiri gukora ibintu bitari buboneke sibyo gukora ubwo nuwakira guhabwa nutanga guhabwa ikintu atari yemerewe byitwa icyaha rero iyo wakoze ikintu kibujijwe n'amategeko cyangwa ukanga gukora igitegetswe turi kumwe cyangwa ukanga gukora igitegetswe kugira ngo rero haburizwemo umugambi runaka cyangwa umuntu abashe kugera ku byo atari yemerewe kugeraho byaravuzwe rero cyane ko muri iri rushanwa ry'abamisi nta muntu n'umwe ushobora kuba Miss Rwanda ntacyo yatanze cyaba mu mafaranga ariko cyane cyane gutanga ruswa ishingiye ku gitsina abana bacu mboneyeho umwanya wo kubihanganisha kandi bitondera ibyo bavuga kuko bose si kimwe hari abayisabwe bagira gute baranayitanga ukurikije imvugo zose n'amaudio ari gusirikira kuri iyi mihanda hari abayisabwe barangije bagira gute nabo barayitanga bitandukanye na Muheto wayisabwe bihereye igisenyi aho bari baraye bamusaba ngo amusange mu cyumba akabyanga ngo yamwishimisha mubiri niko mu Kinyarwanda mu mategeko turi kubivuga yanze gutanga happiness igisenyi biranasakuza bisakurizayo ari nacyo cyamuhesheje ikamba none bakavaringa ibyo bintu byasakuje bitajya hagaragara hanyuma uwari uri kwiye nawe aribura kubera icyo kintu atazi uko byagenze ntekereza yuko ahubwo hari yucukumbuye hari n'abayitanga ari nk'abatatu kandi bizwi neza ku ikamba rizaba iry'umuntu bagakora zakata ni ijambo kata rikoreshwa umwe ngo akabigisonga undi akabiki nyuma rero nyuma bakaza guhanganira mu umwe yishyuza undi icyo yemerewe atahawe yes niyo mpamvu rero ubona abenshi binakekwa ko ari nabo bemeye gutanga iyo ruswa ishingiye ku gitsina yishimisha mubiri abenshi bahanishwa bahanishwa igihano cyo gufatwaho ingwate gufatwa bugwate bagahita banaguma hehe bakaguma muri icyo kigo kugira ngo bakomeze kwemererwa
ibindi bintu niyo ni impamvu imwe n'imyanya n'imyanya kandi bakomeza batanga iki kuri gahunda icya kabiri indi impamvu ikomeye ku ruhande rw'uyihabwa ntabwo abashaka ko bamujya kure sibyo kugira ngo batagira hanze bakagira ibyo batangaza yego muheto rero ntabwo yabaye umwe muraba abyibwirije cyangwa yatumwe yagerageje no gushaka iki ibimenyetso nubwo bitemewe biriyo nabivuze keretse hari urwego rubishinzwe rwatanze uburenganzira bwo gufata ariya majwi ariko ntibyakwirengagizwa icyo gihe mu mategeko byitwa itangiriro ry'ikimenyetso sibyo cyangwa ikimenyetso kituzuye gishobora kunganirwa n'ibindi noneho bigahita biba ikimenyetso ikibazo kuri aho ngaho wenda tutarahava abaye yarafashe iyo audio wenda bitemewe cyangwa n'ama video agira ngo akize imbaga nyamwinshi nicyo nange navuze ko mushimira yego sibyo ndamushimira ko yabikoze kuko yatabikora byakomeza kwitwa iki ibihuha hanyuma amazi iminsi mvuga ko abana bose bagiye muri misi Rwanda babana n'ibikomere narabivuze ibikomere baterwa nuri ya muyobozi wayo no kuba yabakoresheje ibidakorwa bakoze amahano bagatinya kubivuga kubera gutinya nanone icyo batari buhabwe bari bemerewe uziko ari umwaka wose bamwe bemererwa no kujya hanze gukomeza amarushanwa atandukanye ibyo nabyo ngo ntibabigeraho batatanze ya ruswa ntibishoboka namwe banyiri macano muravugwa birahwihwiswa ko kugira ngo mwemere kubaha platform biyamamarizaho namwe bagomba kugira icyo babaha hakoze bazaranditswe inyi cano zigomba kubaha ibiganiro cyangwa ibitangaza makuru n'ubu ngubu ndumva nyiki iyo list nyikiyifite ndacyayifite y'ibitangaza makuru byemerewe none bari abakobwa bose barabahabwa ijambo ni ukuvuga ngo abakobwa bose bari muri baba bagiye muri Miss Rwanda wa muyobozi wabo abahereza nyine ibinyamakuru bafitanye ubufatanye yego ubwo baziranye muri zo kabona bose kuki bose tutababona iyo ari n'abakontestant baba bahataniye ikamba bose bakagwiriye guhabwa amahirwe angana bakaza kuri 3D TV bagakora bakavaho basimburanwa n'abandi rero abatashoboye kugira icyo batanga ntabwo bagaragara kuri kamera bityo rero nabyo bikaza kubabera uburyo bwo gutakaza amahirwe bari bafite yo kuzagera kuri hashoboka muri iyi minsi Rwanda ku giteranyo cya byose hamwe rero iyi minsi Rwanda ikwiriye guhagarara byibura nk'igihe cy'imyaka 5 urabakati rwose ikwiriye guhagarikwa byibura nk'igihe cy'imyaka 5 kugira ngo abantu babitekerezeho neza babihe n'undi murongo ndavuga bwo twese hamwe nk'abanyarwanda tubitekerezeho neza hanyuma inzego zibishinzwe nazo zigire gute zibihe n'undi murongo hanyuma kandi babe bo muri bikomere n'inguma aba bana bose bakomeretse harimo n'abantu bari gusaba ngo hajye ikigo cyangwa bashireho byibura by'umwihariko nk'aba bana babahe nk'amezi nk'atatu bari ahantu hamwe bari kumwe n'abayobozi batandukanye babaganiriza babahumuriza ku bikomere bagiye bahorana ayo mezi ni make cyane ikindi nasaba kuko nubwo bafite imyaka 18 ariko ntabwo bafite 48 nk'iyo mfite sibyo aba bana itegeko ribahana kimwe bari yabemeye gutanga igitsina ribahana kimwe n'uwo bagihana nabo inzego zishyiremo imiyaga kugira ngo bashobore kuvuga kuko iki ikintu cyabo muri bikomere bafite nuko babivuga bagashyira ukuri hanze sibyo ko ibyababayeho dore ntacyo barengera ibintu byafashe indi ntera mbibonye
kuri TV5 monde cy'abafaransa sibyo byakwiriye hose byafasha indi ntera nkuko mujya mwandika amatayito ngo ibintu byahinduye isura byafasha indi ntera byarenze imipaka ya Afrika bigeze ku rwego rw'isi kibaye ikibazo cy'isi mureke aba bana bavuge ariko itegeko ribashyiriremo imiyaga ritabahana kandi kuko cyane cyane batinyishwaga ko batari bubone ikamba aricyo cyabahagurukije mu rugo ukiraho yego batinyishwaga ko batari bubone ikamba ari naryo ryabahagurukije mu rugo ko bari bubure ikintu bashakaga ibyo ariko ko nibemera gushimisha nyiruko basaba ruswa ishingiye ku gitsina nibemera bari buhabwe bakagera kure ikiganiro Prince Kid yagiranye na Muheto Muheta muri coding atabizi gicucu ndakufite ibicucu sibyo atabizi amuri coding ibirimo byose bigize icyaha cyo gusaba ruswa ishingiye ku gitsina aribyo bita ishimisha mubiri ibirimo byose bigize icyaha kubera icyo hari abantu benshi cyane batari bake baruta ababibonamo ko bidakwiriye bavuga ngo byari uguteretana bisanzwe never njyewe nawe dukora mu kigo kimwe sibyo harya cyitwa Rwanda inspiration backup ubwo se siribu tamaya kuki bibabayo coincidence urwego rumufite niribu Rwanda investigation bureau noneho nawe ribu Rwanda inspiration backup ribu yafunze ndiribu ribu ifite indiribu oya ribu yafunze umuyobozi w'iyindi ribu ribu yafunze ribu umuyobozi oya ribu yafunze iracyahari ribu yindi nayo iracyahari mu mategeko ahubwo umuyobozi wayo yatawe muri yombi na ribu sibyo ni ribu imukurikiranyeho rero ibi byaha bikomeye ntabwo barabitangaza qualification ntizirajya ahagaragara niyo mpamvu ndikwireze riva mu bintu mvuga ariko hari zihari hari ibyo ribu yatangaje yavuze uyu muhungu akurikiranweho yatawe muri yombi akurikiriweho ibyaha bijyanye na ruswa ishingiye ku gitsina sibyo ndetse n'amafaranga n'amafaranga byagiye bikorerwa abantu mu bihe bitandukanye abitabira riri ya rushanwa rero qualification y'icyaha izamenyekana neza bigeze mu bushinjacyaha kuko mu bushinjacyaha buzaba buri imbere mu rukiko buri gushinja dukurikiranyeho kanaka kandi biri hafi ntabwo ari kera ubu turi muri weekend iyo irarangira kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri tuzaba turi kumva mu nkiko ahubwo se none abatanga ibinyamakuru bizagenda gute ko nari kubona iyi scene tuzaba tuhuzuye tuzicara zaba muhuzuye muzakurikire neza mwumve ibyaha zakurikiranwaho ibyo byose hazakoreshwa riri yategeko nakubwiye ryerekeye guhana icyaha cya ruswa cyangwa se hanakoreshwe n'irindi itegeko rirwanya ihohotera rishingiye ku gitsina reka nkwibarize ikibazo ubaye uri umwe mu babyeyi babari yabana wakora ikirwe nakora nk'icyo nakoze umunsi umukobwa wanjye yibonwa ku ishuri sibyo yirukanwe kuri kubera kese nk'iyo na mfite niba ikimenyetso nakwereka hano muri message merutse n'umwaka ushize ikigo cy'ishuri ntari buvuge hano umuyobozi bwanyandikiye buvuga ko ngomba kuza hari mu gihe cya covid batemere guhita bitwara ngomba kujya kuzana umwana wanjye w'umukobwa kubera ibyaha bikomeye yakoreye ku ishuri muri ibyo byaha bikomeye harimo gukubita directeur ngo no gukumena
no kumena ibirahuri ibirahuri by'amadirishya noneho rero ndavuga ngo yabikoze ate batuzabimenya uhageze ndamanuka ngezeyo ku ishuri bari abana bane birukanwe ababyeyi babiri bo barabatwaye ariko njyewe uwanjye ntabwo namutwaye maze kumenya icyabaye director yagize atya nijoro muri etide abana bavuye muri etide ahamagara kana kagakobwa arakihererana mu biro aragasomagura agakorakora no kumabere arangije arakabwira ko katarebe ubikore ko kandi azajya agahesha amanota meza katabona sibyo ko ahubwo kakwiriye kuza kugaruka bakagera ku mugambi neza akana karagenda kabwira inshuti zako hari kumwe harimo n'umukobwa wanjye ntabwo umukobwa wanjye yigeze raporo ahubwo yahise akore afata icyemezo aramutse baragiye ari bane sibyo mu biro baramukingirana baramukubita baramunoza baramunoza urumva arangije rero kuko ibimenyetso byabuze inzego zimukingira ikibaba sibyo ntiyakurikiranwaho icyo cyaha cyakora amakuru mfite nuko ubu yimuwe akimurirwa handi ariko njyewe nkimara kumva ibyo bintu byabaye nambwiye umwana wanjye isubire mu ishuri ahubwo ujye uhita unterefona hagize undi muntu kubwira ngo ngo ugomba gutaha cyangwa agakangisha ko hari icyo uzaba kubera ibyo wakora igire mu ishuri nahise nta ni ukuri kw'imana rwose byarabaye nahise ntaha nabwira nti ujye ubakubita nurangiza umpamagare nzajya nza urumva umuntu uzongera kugukinisha kuri iyi ngingo ibintu naramukongratulate inzi imbere y'abandi bayobozi ndangije ndataha kandi baracyahiga arangije abwira rero n'akandi kana ati ngwino papa ntiwumvise ibyavuze nawe urataha ati ngwino twigire mu ishuri babiri baratashye babiri basigaye bari kwiga urumva iki cyaha ahantu kigeze abana rero badakaze mu mutwe ntabwo bashobora kumenya uko birwanaho iyo ubakoresha icyo cyaha abaruta mu nzego sibyo yego cyangwa se aba afite igitsure abashyiraho akabatinyisha ko hari ikintu kizaba cyangwa kitaza mu nyungu bari bakurikiranye so we platform rero yo ya nyampinga w'u Rwanda abana benshi bayinyuramo kugira ngo babe bagere ku nzozi zabo kubera amafaranga arimo kandi babe n'ibyamamare sibyo ni umuntu umwe gusa uboneka niyo mpamvu harimo izo kata zose zingana gutyo hanyuma muri buri gikorwa buri cyiciro hakatambuka utari butambuka bigasakuza byasakuza hakabura iki ibimenyetso rero nta bimenyetso bihari nta cyavugwa nta n'icyabaye ahubwo mu mitima ya babiri baba bashengurwa n'agahinda sibyo hagakurikiraho ikibazo cy'umwari n'umutegarugori bahisha ibintu kugira ngo ejo bitajya hehe ku karubanda mbibutsa ko mu bitekerezo kabiri ndetse karindwi abakorewe iki cyaha mwihangane ndabihanganisha ntabwo gisaza ivomemo imbaraga zishoboka imana nayo iri hariya kugira ngo ikurengere ujye hanze ubivuge ku ikubitiro ntibaze kuri ibi binyamakuru nk'uko nguko ndi kuvuga nga ahubwo bagane inzego hari Transparency International Rwanda hari nk'ibiri kuri iki ndagira ngo niyame ku mugaragaro mwebwe abanyamakuru igihugu cyacu ntabwo cyitwa Rwanda nta nubwo cyitwa Rwanda cyitwa Rwanda ni Miss Rwanda ntabwo ari Miss Rwanda n'ukundi kuntu mushyiraho amasaku mugira gute muri kutwangiriza igihugu n'ururimi bityo tuzarusige tutazi ukuntu n'ikintu dusizemo icyaricyo igihugu cyacu cyitwa Rwanda Rwanda ubwo ni misi ubwo ni misi Rwanda ntabwo ari misi Rwanda
ni Miss Rwanda ni Miss Rwanda yego sibyo reka twihanganishe aba ba contestants banyuze mu bihe bitandukanye imbere yabari abajaji cyangwa se abakuriye akanama nkemurampaka baziranyeho kata na nyirayo sibyo kuko ntabwo babikoraga bonyine ntabwo yashobora kugera kuri uriya mugambi wenyine arumwe ari naho ngaruka kuri Jory avuga ngo na kariya na karima Caprenskid atariko nzagaruka ati nzagaruka buriya abashaka kugaruka kwihorera niho nababwiriye ibikomere nawe afite iyabwira abantu ko ari inyana zimbwa nuko azi yuko zamubereye inyana zimbwa kandi uriya muhungu abamutunga gatoke byanze bikora buriya siho byaturutse niho byahereye ati ari aba navumbuye yuko abagabo b'inyana zimbwa yagize benshi hari muri ya muhungu ni nawe buriya yashakaga kubita harasa yego hanyuma nejo bundi sinzi forum bagize kuri Twitter yego aho bamubaza akirezerva ati nangi ibi bintu nshobora kugira gute kubiregwa kuberaho muriye n'iyi platform no kubera ko nange byambayeho Susan Tandi kubera ko nawe byamubayeho akabikora n'umutima nama we akakomeza kanabikora ukiraho mu majwi Preskid Miss Muheto yamufashe haraho Preskid avuga ngo Mutesi Jory yanyandikiye message ari kumbwira ngo Preskid iyo utaba wowe simba ngeze aho ngeze aho ngaho naho hari ikintu ngo twakuramo tucukumbuye cyane kirimo ariko gishobora no kutabamo akaba ari amagambo yakoresheje kugira ngo abashe gukonvenka Muheto amuhe ya happiness Muheto na waranga mubera Muheto koko niho bahetuye umuheto ushuka umwambi buri gihe bitari bujyane byaragendanaga mu modoka nijoro ikimbwira ko bari mu modoka hari ahantu bashyiramo indicator yiburyo nka yumva ngo tin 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 kinyotere kiburyo bari gukati buryo mba mbumva nijoro bari nijoro sibyo niho wibazaga ati buri abari bavuye bari bavuye he bajya he akomeza kumusobanura uburyo ari kumuhana igihano kandi we yarakoze ibyashobora byose ngo amugeze aho ageze anamushimishe we yarangiza akamwima happiness kwaka rero ibintu byo gushimisha umubiri nibishimangirwa n'ibindi bimenyetso ari amajwi yamufasha bigashimangirwa n'ibindi bimenyetso n'abatanga buhamya naya yandi nkumvishije amajwi gusa ntabyo ntabwo yafata nibyo ndi kukubwira nariye yaciye kuri TV 5 Monde byose biriya birangira nta gaciro bifite iyo habuze supporting documents cyangwa supporting evidence wenda tugiye mu rwego rw'igihugu cyacu birangiza iki ku gihugu kuba noneho biri byavuye mu gihugu mo imbere bikaba international biraduha isura mbi nta nubwo ari ukudi niyo bite byaguma hano gusa biratanga isura mbi ku mwana w'umunyarwanda kazi kubera yuko aba babyeyi batubyara bakomoka muri bari abantu ejo hazaza h'u Rwanda hari kwangirika kubera ntabwo atwafasha uruhu rumwe rwa Prince Kid bidakwiriye kubera ko nawe ashobora kuba yarashowe hugo in the beginning akaba tarabikoraga akaba yarabishowemo n'aba bakobwa twibukiranye icyaha ni ugusaba cyangwa gutanga no kwizeza ko nzaguha ishimisha mubiri nungira iki ngiki ntabwo biri ku rwego rw'uwasabye gusa ruri no ku rwego rw'abatanga turi kumwe bari abakobwa
ntabwo ukurikije bibera kuri iyi mihanda n'ubusambanyi busanzwe ni na revo bugezweho ku rwego bugezweho bugezeho muri iki gihugu cyacu ntabwo nabo arabere yego sibyo ntabwo arabere ari nayo mpamvu nyamukuru babicecetse babicecetse igihe kinini ntabwo muheta ari bubarushije ubwenge bwo gufata amajwi nabo ntibyabananiye sibyo yego hari nubundi buryo bakoresha bwinshi bitandukanye bagashyira hanze icyabakozweho batagishaka kuko ndahamya yuko nkurikije ubusesenguzi ndahamya neza ko hari ababikoreye ubushake kugira ngo bagere aho bageze kuko ni kenshi cyane ikamba ryambarwaga bati wapinti namwe mwabibonye yuko ryari rya kanaka kubera icyo atari we wato kuri iki atari wato wenda reka dusubire ku byiri ikamba rye ry'uyu mwaka 2022 Mutesi Jolie nawe abantu bari kumugarukaho bavuga ati intandaro ya mbere yakibona uriya mwana Tesi n'ubwa mbere wenda ashobora kuba yaramubonye bari basanzwe baziranye akamubwira ati mu rwose muheto uri mwiza pe bikarangira atwaye ikamba ndetse no muri zimwe muri speech mu mwaka 2016 Mutesi Jolie yakoresheje kugira ngo yegukane ikamba rya Miss Rwanda ry'uwo mwaka ari nayo speech muheto yaba yarakoresheje kugira ngo yegukane ikamba nakubwiye ko muheto kwegukana ikamba ni ibintu bamupangiye rwose kugira ngo adashyira hanze ibyabereye ku gisenyi mwijoro yamusabaga kumusanga mu cyumba yarayemo bigasakuza bisakurije he igisenyi bisakuje rero hariya ni bwisosi yamenetse minshishi barabikavaringa uko bashoboye muheto na wati ndanze buriya yakomeje kwanga kugeza bamuhaye ikamba ku ngufu ikamba naryo ntibyarangiriye aho yafashe nari ya majwi wibuke ko mu kiganiro wagira ngo kiri inilateral urumva ikiganiro cyose kirinda kirangira umukobwa agenda yikiriza utuntu gusa ati biriya bisobanura byinshi kuri njyewe ikiganiro cyo guteretana nkuko bamwe bari kubyita kiba kiri bilateral haba harimo amajwi yuvuga n'ubwirwa bakeshanja amayide sibyo ukumva mbese ukumva kandi muheta zatubwira uko basezeranyeho numvise umwe abwira undi ngo good night undabanza guceceka eh kuko imodoka bamaze nk'umwanya nk'iminota nk'ibiri muri iriya nk'amasegonda nka 40 muri iriya audio ari bwumvaga bari gukata ntawuvuga hanyuma good night ntabwo ndi gukeka ibintu kandi iyo utumye nkeka kugira ngo bidakomeza kwitwa gukeka ni ukuvuga ukuri ko byagenze uko mwasezeranye gute basezeranyeho bate yes reka mvuge ngo reka ngushimire ariko nanone ntago nagenda wenda nakubaje wagira iki ababyeyi baba bana nihe nama wabaha n'ugushaka abaterapist psychological therapist ari abantu ubwabo nibo babakeneye cyane ariko nababyeyi ariko uzi kubyara umwana ukamupfusha umureba ahagaze uzi sinari ngiye kubyita urwango sinzi ukuntu ndi bubyite uzi igihe cyashize Liliane atabonana na nyina amezi atatu sinzi niba ari atatu atanarenga umwana pe atabonana na nyina kubera iki kintu kandi byanze bikunze ngo na mama wa Mutesi Jolie nawe ngo hari ahantu yabwiwe ari manager wati iyo mbimenye
umwana wanjye nabo yaragiye muri rurarushanwa. You see? Kandi buriya Joriki ntahagararaho kugeza n'uyu munsi. Nuko ari umunyabwenge. Iyaza kuba usanzwe gusa atafite buriya bwenge asanzwe afite. Niko kanagenderaho nawe akwiriye abaterapiste. Kandi nawe azageraho avuge. Buriya ntimugire ngo birarangira gutya. Bazageraho bavuge babishyire hanze byose babige. Bisakare. Kuba first lady yabaganirije birabafasha. Icyo ni ikintu kinini birabafasha kumva ko batari bonyine. Kumva ko nubwo ababyeyi babo bwite bamwe na bamwe babatereranye, byibuze hari umwe mubyeyi ku rwego rw'igihugu tunamushimira cyane rwose kuba yaje muri iki kibazo. Buriya abana yabahaye ihumure. Ntabwo bari kwiyumva uko biyumvaga mbere. Yego. Bityo baraza kuba open. Batangire bavuge. Bavuge. Kandi iperereza ririmo rikorwa rigere kuri buri wese. Kuko bo barabyemererwa. Kandi nta buri wese nk'uko nguko ngewe ndi kubaza, ntabwo ngewe nagenda mbaze muheto ngo byagenze gutagira icyo ntangariza. Ariko ribu iyo baratangira bati uratangira utwibwira amazina yawe aho utuye n'iki byose, dore turi kukubaza ibi n'ibi, urasubiza iki kuri iki kibazo? Bakandika. Nibyo bimenyetso bizasupporting ari ya audio wabonye. Sibyo? Abana rero bakwiriye gucungirwa umutekano. Ntabwo bikwiriye ko usibye uzumva afashe icyo cyemezo akaza kuri ekran nka gutya. Akabivuga. Bariya bose bari kuvuga twumvise. Nibyo nababwiye yuko ari amakosa akomeye, ntabwo baba bazi ngo baba recordinze. Hari n'igihe ari audio ye yirikodinze wenyine akohereza. Sibyo? Biriya byo ntacyo bitwaye. Kibi gifite icyo gitwaye ni ukurikodinga umuntu atabizi no kumufata amafoto. Yes. Sibyo? Nta rwego na rumwe. Nta n'umuntu n'umwe ubyemerewe n'amategeko keretse inzego z'ubushinjacyaha. Sibyo? Cyangwa iziperereza nizo zabyemererwa nabwo buri noneho urwego runaka rugaha uburenganzira nka MTN n'urugero ikabika amajwi yanjye ngewe ndi kuvugana nawe. Sibyo? Cyangwa se bakadufata amajwi twe tutabizi. Ko harimo n'abari kuvuga ati naba bantu baza guteramo inkunga muri ano marushanwa rimwe na rimwe cyangwa iri rya Miss Rwanda, nabo hari abantu nabo biri buze gutusha. Biratusha bari abantu b'amagare cyane kuko nabo baravuzwe, bashyizwe mu majwi turu di Rwanda, baravuzwe cyane ko kugira ngo bemerere umukobwa runaka ajye muri biriya bintu nawe agomba gutanga ruswa cyangwa se y'amafaranga cyangwa iyo ngiyo yishimisha mubiri ishingiye ku gitsina. Bo nibimenyetso ntabwo biri buboneke, nibyo mba nkubwira. Niyo mpamvu muheto akwiriye ikamba rindi kabisa. Muheto akwiriye irindi kamba kuko yateye intambwe abandi bose batashoboye gute. Bananiwe. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Akwiriye guhabwa igihembo. Sinzi ngo azagihabwa nande, ababyeyi be nibo ba mbere. Natwe abanyarwanda muri rusange bamuremere rwose kabisa. Tumuremere. Akoze igikorwa gikomeye cyane. Yes, rero ni Rwema, n'ukuri ndagushimiye ku musanzu utanga mu bitekerezo byo kubaka u Rwanda rwacu. Ndagushimiye ku musanzu. Nge nahoze nifuza ko twagirana ikiganiro, none ndashima n'Imana ko mbigezeho. N'abanyarwanda watangiye batakwemera bagufata nk'abafata ku mavuta, abo bose ku bantu musesengura ibintu kandi mubyitayeho kandi mwabashije gushyiramo ubwenge, rimwe na rimwe naga abantu babemera. Reka mbwire abantu yuko njyewe mfite impano, kandi mu mpano mfite ikora cyane ni impano y'ubwenge. Ubwenge burakora cyane kugera ku rwego mbucuruza.
sibyo iyo ushaka kubonana nanjye ubanza gusura urubuga rwitwa Rwema Solutions muri YouTube wandikamo nyine ukaza kubona channel yitwa gutyo ukareba imiganiro nka bibiri cyangwa bitatu wabikunda bikutera inyota yo gushaka kumva nibindi ntarashiraho hanyuma wakumva urenze urwego rwo kuza kundeba njyewe ngo tuvugane byirishyurwa ni consultance $82,600 haba harimo na TV haba harimo niki na TV fakture ukagenda uyijyanye rero ushaka kujya impaka z'ubwenge mfite azaze turebe nta numwe uraza ngo avuge ngo yatashye namuhenze bose batahari nge ari bo bampenze niyo mpamvu iki giciro tugendeye no ku bintu by'uburusiya na Ukraine gishobora kuzasubirwamo ariko kizaguma gutya kugeza igihe abantu barushije imbaraga noneho umwanya mbafitiye kuko bazarushaho kuba benshi simba kwire niko nzahindura icyo giciro mbashimire mbabwira yuko ari 3DV n'abafana bayo mbakunda tuzakomeza kuganira n'ubutaha no mu bindi biganiro ufite challenge unchallenginga nawe biremewe ikitemewe ni uguceceka kubivugwa kuri iyi mihanda no kutagira uruhare kugira ngo bihagarare yaduhindure igihugu cyacu kibe cyiza kurusha uko twagisanze bityo tuzagisigire abana basobanutse bahangana n'ibi byaha bakabitesha agaciro bikagenda bigabanuka mu gihugu kurusha uko biri kwiyongera umunsi ku munsi sana sana bitewe n'uko batazi ibyo bari mu byari byo yese rero reka mbashimire mu mwese mwanye natwe Imana ikomeze kubarinda nshimire tekinike yose imfasha kugira ngo ibiganiro byose bibagereho uyu munsi ni Eric wamfashije ni 3D TV nitwa Imana ikomeze kubarinda